kwigirira ikizere agira urukundo n'umurava kuba inshuti y'ubwenge bizamubera inzira yo gutsinda ndetse no kuramba. Ezi ko ari buze kumfasha nawe hikaramye cyane. So tuguha ikaze. Tuguha ikaze. Urakoze cyane. Uti babivuga gute? Ibiki byaroza muhanda. Nyine urwo byo narimvuze ngo wanyamazishe. Nibyo wari uvuze. Hanyuma tuguhaye ikaze ni uko twebwe tukwakira abantu. Ni ukwisanga. Uraduha freestyle. Iyi ndirimbo? Iyo ushaka. Ushobora no kuvuga ati ngewe ndabaha freestyle ya hip hop. Nta kibazo. Ni ukuvuga ngo nyine ikintu cyose kiri butume umuntu uri kutwumva aya masaha atamenya ati uyu muntu ni uyu nguyu. Ati hip hop nayo nashoboreye. Ake twagiye. Katuririmbe indirimbo imwe. Hari ubwo njya ntekereza ku bintu byinshi by'ingenzi umuntu yakora kandi byose bifite umumaro. Ati hari ubwo njya ntekereza. Uzi uko bitangiye kuza. Hanyuma uribuze kutubwira ninde turi kumwe, ninde twakiriye uyu munsi mu kiganiro G Talk. Ni Uwera Sara Sanyo, mama murengezi. Sara, akanungeho ngo Sanyo, bivuze iki? Bivuze ibyishimo, umunezero. Ni ukuvuga dufite ukuntu duhuje amazina. Espoir. Nitwa Byishimo. Byishimo, Sanyo. Ok. Hanyuma ikiganiro cyacu kigiye kugitangirira ahangaha. Sanyo, uratangira utubwira ni muntu ki? Duheho story gatoya. Utubwire wenda ugiye kudushushanyiriza, hari umuntu utakuzi udukurikiye nonaha, ariko ugiye kumwibwira ku buryo ari bukumenye, amenye background yawe, amenyeho gakeya. Ni ukuvuga ugiye kumuha story yawe. Aya mazina uratangira ukuntu bakwise amazina, bivuze ko tugiye gutangira ukiri mutoya. Twagiye. Murakoze. Naravutse, ababyeyi banjye banyita Uwera, umwe anyita Uwera, undi anyita Sara, ariko naryiswe mbatejwe. Urumva iyo umuntu abatejwe hari izina ngo ryiri Kristo, nibwo babivuga. Sanyo naryo bararinyita, ni nk'agasirina ariko riza kuvamo izina kubera ko naje ndi umwana w'umugisha, niko nabyita. Baranyishimira bato, umwana w'ibyishimo ku muryango. Uvukuru wa kangahe? Mvuka mu muryango w'abana batanu, abahungu bane n'umukobwa umwe, ariwe jyewe, nkaba ndi umwana wa kane. Nanyize ngo ribucura. Urabona nsara bucura. Ariko mu by'ukuri nyine kubera ukuntu yavutse ari umukobwa umwe, ashobora gusimbura bucura. Ibyo abikora. Ok, hanyuma kuririmba byo byaje gute? Kuririmba byo ni umuhamagaro Imana yanshyizemo ndi muto, niko nisanze. Nakundaga kuririmba yenda ntazi gutandukanya amajwi, ariko nsohora ijwi umuntu akaba yakumva ko yantega amatwi akishimira ibyo ndirimba. So nakuriye muri korali y'abana, cyane ko navukiye mu muryango wa Gikristo, papa na mama bari abantu basenga mu Adventiste. So byatumye ahubwo bindushishaho gukomeza gukunda icyo kintu cyo kuririmba kandi ndirimbira Imana. Hanyuma indirimbo mevuye gatoya, indirimbo uvuga uti iyi ndirimbo yari imeze nka rya sengesho, reka tuvuge mu bantu bo muri Katolika bavuga ngo isengesho rya data wa twese. Uvuga uti iyi ndirimbo mu rugo twakundaga kuyiririmba mu gitondo nimugoroba twajya gusenga, urabizi ko abakristo
harukuntu nyine abantu barasenga mu gitondo sometime ubundi bagasenga nimugoroba byo bari itegeko hanyuma hari nk'indirimbo baba bakunda gutera wenda ukimara kumenya amajwi wasanze wenda bararirimbaga nabi cyangwa se hari ukuntu ibintu by'amajwi batabijyanaga nunanza kwitubwira uraza kwiririmba umubyeyi wanjye ntabwo mama ntabwo ari umuntu okay nakuze mbona mama cyane niwe nabanye nawe mbasha kumubona papa yasinziriye ndi muto ariko mama ntabwo arimbaga mu makorali ariko yakundaga kujya mu rusengero cyane hari ndi mama mu gitabo yakundaga ngitwaga ayirutare mwajyaga gusenga niyo yazaga hafi so wari byakunda ko yemo ukuntu mwaririmbaga mama yarimbaga nk'umukecuru ntabwo mama yarazikuririmba ariko nyine yarabikundaga ariko juste nabyarangiye nyine gerageza kumwigana wase okay ririmba nkawe none ugiye kuririmba nkawe ayirutare rw'imana reka ngungireho kubw'imbabazi zawe kera waramenewe none ubu Byishimo umushinya w'Imana Merveille ngai komeza yego Sara uravuze ati natangiye kuririmba muri korali za yabana hanyuma urakura kuri ubu ngubu uririmba muri ambassadors muri korali nyinshi zihari z'abadive kubera icyo wese mu ambassadors Ambassadors ni korali nakunze nyiri okay nyitangira kumva indirimbo twabitaho indirimbo z'i Kigali so nakunda kumva indirimbo zabo uko baririmba nkakunda message ziri mu ndirimbo so ahantu twabaga twakundaga kuzumva cyane cyane bituma ndushaho kumva mfite inzozi zo kuzaba kuvuga ngo ikorali ninkura mbasha kuba nahagara mu bantu bakuru nkagirwa amahirwe yo kuyibamo nzayiririmbamo kubw'amahirwe Imana ikabye inzozi zanjye yego ni iki kintu cya mbere ukinjira muri ambassadors wica ujya kuri stage ukabona bakugiriye icyizere baguhaye mic ngo uyobore ni iyihe ndirimbo wayoboye kuko ni ikintu udashobora kwibagirwa ni ikihe kintu cya mbere wumvishije mu mutima wawe Ambassadors ukuntu nayisanze nasanze apaho yo kuba ari korali ni famiye kandi buri muntu wese bamuha amahirwe yo kuba yagira icyo akora yagira icyo yakora mu bijyanye no kuririmba bakadutoza buri wese akagirira icyizere ufite baturemamo icyizere ibyo rero nanjye babindemyemo barambwira no urashoboye buri wese ambwira ko ashoboye sasa iyo wumva ko muri wowe ufite uwo muhate urirekura bakabona ko ufite ubushake so muri ubwo bushake rero nanjye naberekaga ko nanjye nshobora kugira icyo okay rero aho ngaho urumva Merveille ati numva nyine bagiriye icyizere numva ubushake hanyuma duhite twizamukira urangije uza gufata umwanzuro gute wo kuvugana ati noneho nanjye ngomba gukora carrière solo ngomba kuririmba hanyuma urangije ntiwatangira ukora nka za ndirimbo zo muri korali kwa kundi nyine muri korali nyine za zindi urabizi nyine ndirimbo zacu zo mu rusengero ukuntu bazikora ukuntu baziririmba utangira uririmba narindi kureba kuri channel yawe hari indirimbo waririmbye uririmbira n'abana right yego so wowe byaje gute carrière solo yawe niho tugeze kuko ubu ngubu tugiye kujya kuri wowe nka Sara fete byavuye ko cyo kizere bandemyemo cyangwa umyemo so nza kugirwa amarwe kugira umugabo ukunda ibintu byo kuririmba akunda abaririmbyi nawe yisanga ashatse umuririmbyi kazi oya nare niba ari ba muri church okay nataraza kubona abantu bose yego hanyuma niwe wanteye kuhaje uriya ifite umuntu gutera imbaraga nawe ugira izindi mbaraga ariko n'abandi bantu babankundangira abantu bankundangira groupe z'abantu bankunda barambwira ariko wagira ubutumwa utanga bwawe wumva ikintu wabwira abantu kandi wabishobora so
noneho bihuriza na cyakizere ko ari bandemyemo cyo kumva ko nshaka kuririmba naho byavuye noneho kuga mahirwe ngira mahirwe mbyara umwana w'umuhungu mwiza uwo mwana w'umuhungu niho havuye ubutumwa muri gihewe bunyeze cyane cyane mu mugabo wanjye message twamuhereza icyo tumwifuriza nk'ababyeyi kandi kizagira umumaro n'abandi babyeyi kubana bivuze ngo indirimbo waririmbye wayikuye ku mwana wawe eh nayikuye ku butumwa nashaka guha umwana wanjye basi niyo naba ntakiri kuri iyi si azayumve kandi igirimo igira umumaro imusigiramo uzagirira sosiyete wayihayeho nk'abantu badukurikiyeho gatoya Mwigishe kwigirira ikizere agira urukundo n'umurava kuba inshuti y'ubwenge bizamubera inzira yo gutsinda ndetse no kuramba nabwiraga isi kwari yamwigisha kugira ubwenge kwigirira icyizere kuko isi nasanze isi igizwe n'abantu isi iraho ngo idafite abantu ntabwo yakwitwa isi so nifuzaga ko abantu hasanze bazamuha ubwo burere bwo kugira urukundo kwigirira icyizere Sara urumwe mu ba gospel bakunzwe cyane yaba mu Rwanda kari bahoza avuga ati no muri Tanzania baramukunda cyane so ariko mu ndirimbo zawe wowe ubwawe nta iri gospel cyane irimo ni indirimbo ziri rusange ese biterwa n'iki ufite ngiye umurongo mfite nuko ari gospel gospel ga so kuvuga wenda tushyiramo Yesu dushyiramo gusa uno mubana pasteli arabwiriza sometime agatanga nk'ubuhamya ariko ubwo buhamya bukaba bwagira abantu bufasha bukaba bwagira abantu buhindura ubuzima no kuvuga ngo indirimbo natangiriyeho nubwo itarimo kuvuga ku mana cyane ariko no buri ariko ambira abango dushaka ubwenge ubwenge nibwo mu ijambo ry'Imana bajya bavugamo ikintu cyanye n'ubwenge cyane Imamu nayitangireho nayibabwiye ariko ntago bivuze ko na gospel ntayiririmba cyane ko hari indirimbo nashyize hanze nshyashya iri mu rurimi rw'igiswahili yenda muraza kuyumva cyangwa se mwana nayumvishije yo iri muri gospel no kuvuga ngo ngiye nzajya ngenda mvanga ari kuvuga ushaka nko kuvuga ikintu kimeze nka testimony ariko hari nk'umuntu ushaka testimony ushaka kuva kuri nge ariko hari nk'undi muntu iri bugirira umumaro ibintu bihindura ubuzima muri societe nkavuga amashimwe y'Imana nkagenda mvangamo bitewe nuko umuhamagaro waje muri gyewe hanyuma uri buze kutubwiraho gatawo ya uti nagize umugisha bona umugabo usenga ukunda kuririmba tubwire mwahuye gute umugabo wanjye akantu gatawo tunyuze n'akibazo cyo tutahuriye bura n'umugisha twahuriye kuri church nyazaga gusenga wenda aho twagiye mu bitaramo akambwira ko nkunda nkamushimira nkuko n'abandi bose mbashimira so turamenyana birangiranye n'Imana yemeye ko tubana kugira ubumenye ko adiwe n'urugero hari abantu benshi mu buzima bwawe bazaga hari abantu benshi bakubonaga bakabikubwira babasore kandi nawe ubona ko babaga bafite gahunda ntabwo kugira ngo mbimenye ntabwo wabona umuntu uvuga ngo uyu muntu ko biri kose ngo ashaka kuntereta ariko bura uko bagenda ubana n'umuntu birangira nyine mwisanze mukundanye uyo mushobora kumenyana birangira nyine mugiye muri relationship gira ubutumwa ha abakobwa bakiri bafite amazina akomeye urabona hari ukuntu umuntu aba afite faveur aba afite igikundiro mu rusengero ajya imbere aridinga akurikirwa n'abantu benshi icyo gihe umuntu ahura n'abantu benshi yego reka mbivuge gutya ari na mwiza ahura n'abantu benshi bamubwira kuba mukene bamushaka bashaka ko babana kind of so gira ubutumwa abantu bantu specifically abakobwa kwagiye nabaha kubijyanye no nabo guhitamo uwo bazabana ikintu cya mbere njyewe ibanga ryanjye nuko
bagomba kugira intumbero y'icyo bashaka. Ese wowe ushaka umuntu umeze ute? Kuko nujya gusaba Imana, Imana yatubwiye ngo musabe icyo mushaka cyose muzagihabwa. Ni ukuvuga ngo ntabwo Imana izagira ngo igutoranyize, kuko ufite nawe icyo ushaka. Keretse wowe utafite icyo ushaka. Nugira kumenya muri wowe icyo ushaka cyangwa se uwo ushaka, bizagufasha gufata igihe cyo gusenga ukamusengera. Njyewe nakubeshye naramusengeraga. Kandi nabaga mfite ABCD ibyo nshaka nkabibwira Imana. Byose ni ko wabibonye. Sinkubeshye. Yarabimpaye pe ndanayishimira. So icya mbere ni ugusenga. Ikindi nimba wenda uzwi cyangwa se ukunzwe, ntiwishyire hejuru umuntu nanakuvugisha, kuko n'uwo muri abo basenga ugiye usenga mu bantu bakuvugisha, mu bantu muganira, ntuzi uzavamo muri abo bantu. Kuko buriya agita kwihenura ku bantu si byiza, kwica ku bantu si byiza, kuko ejo n'ejo bundi uzabakenera. Uwo muntu ushobora kwanga ashobora kuba ari we wa wundi Imana yakuzaniye utabizi. Ni byiza guca bugufi, kuba humble, kumva umuntu, gutega umuntu amatwi, ariko ikintu cya mbere ni ukumenya icyo ushaka. Usanze si icyo ushaka atari cyo Imana yagennye. Ugomba gushimira yagennye gute? Ni urugero yakiguhaye se? Tuvuge hari ukuntu umuntu yirebera ibintu akishyiraho nyine bya bindi bye, ariko bitandukanye n'iby'Imana. Ubushake bw'Imana ushaka yagennye. Ariko Espoir, reka twumvikane aho ngaho. Oya, reka twumvikane aho ngaho. Iyo Imana niyo yaturemye, ni ukuvuga ngo igena icyo uzashima. Uri kumva? Icyo washimye ni parti nayo y'ibyo yagennye. Ntabwo sinibaza ngo Imana izagena ikitazashimisha. Nkwereke Imana nibyo ibyo yarabikoze, sibyo? Ariko se hari ukuntu bitewe n'isi turimo, murabizi uko iterambere rigenda riza, abantu bagenda bagira ibitekerezo bitandukanye. So ugasanga umuntu afite ibintu runaka yishushanyirije, avuga ati bigomba kuba bimeze uku, ngomba kubona umuntu umeze gutya. Ebantu nyine nataza amezu, hari n'abantu kera, reka mvuge gutya, hari abantu kera babaga mu rusengero, akavuga ati ngiye umusore uzaza. Urumva nyine ugasanga n'ubu ngubu hari abantu banywa ubuzima ubu bwaranze, sibyo? Akavuga ngo Imana ngo niyo yamuhitiyemo, ngo urumva yagumye muri church, then ntiyaba carefully atuze neza arebe. Ariko akavuga nyine ngo nuko ngo umuntu yaje ngo aramubwira ngo Imana yambwiye ngo ni wowe. For example, kandi byagiye bibaho kenshi, sibyo? Bamwe yego byabaga ari byo, bakanubaka ingo nziza zigakomera, ariko ugasanga n'abandi byagendaga bibaho ikaba challenge. Nese nk'ungo tuvuge ngo Imana ntabwo yari yagennye ibyo bashima, mwese mu mijyi ntacyo ufite igisubizo? Nawe uragifite cyangwa Sara? Yego ndagifite, kubera ko like umuntu ni mugari, umuntu ni mugari Espoir. Ikindi kintu kiyongereyeho, Imana izi bidushimisha. Kuvuga ngo baravuga mu ijambo ry'Imana ati dusabe tuzahabwa. Ntago nzasaba amata ngo Imana impe fanta, kandi nkeneye amata. Kandi at that time nzaba nkeneye amata koko. Kuvuga ngo iki hariho ikintu kitwa ubutekamutwe, nanone tujye tubyemera. Aho umuntu aza akakubwira ngo Imana yavuze, epurta atari Imana yavuze. Kandi abantu bagwa mu bishuko bigiye bitandukanye. Reka twikomereze, twe turi kumwe na Sara, niyo mu expert turi kumwe, urabona niwe wabikemuye. Nari mvuze gato ku kintu, nakongera kuri icyo kintu yitwa Merveille. Nuko umuntu kuza kumbwira ngo Imana yavuze, eske kuki iyo Mana yamubwiye ngiye itambwira? Exactement. Nuzi reka mbabaze ikibazo, ntabwo mwemera ko hari abantu baba bavugana ni reka mvuge gutya, reka tuvuge ko mwemera ko hari abahanuzi ariko babyemera? Nuzi kuki bamwe Imana ibabwira abandi ntibabwire? Baravuga ngo mu minsi y'imeruka haza abahanuzi b'inyoma, sibyo? Rero Imana yatubwiye ngo tufite, reka mbwire
ahera cyane hatabakamo kabiri no kuvuga ngo twese kwa duha uburenganzira bwo kwigerirayo nimba umuntu aje akaguhanurira okay ugomba kumuha values cyose ariko nawe ugomba gushishoza aho umuntu w'umukristo wasomye ibyanditswe ugasenga uvuga ukabaza imana ko kuri amana ibyambira nibyo nyiriko ikimenyetso okay none mureke tubigenzuko hanga dufite indirimbo nshya indirimbo nziza indirimbo nakunze uburyo imeze yitwa ngo nitashinda so araza nange kunsobanurira mu gakiye giswahili tusobanure no kuri indirimbo ariko reka twumve indirimbo kuko hari undi muntu hangaha ufite ibitekerezo ushaka kuza kuganza abantu bamwe na bamwe hano kubitekereza kuko urumva mwebwe mwari babiri ndumwe reka nshaka undi ndaje mukanya ati atanishindia Atanishindia saragira buryandika mu giswahili nagerageze adusobanurire ese iyi ndirimbo yaje ite mu giswahili naje gusanga ari gyate ni wandika arundi muntu ushobora kuba baraho hafi buri kwandika ari kwandika akaririmba reka tubanze tumuhe ikaze wakwegera microphone yawe tugwahe ikaze yego murakoze ari butangire tubwira amazina yawe ni twaime kayumba nkabandi umufasha sara umufasha ndi umugabo we ariko n'umugabo ubwo n'umutware n'umutware yego yes ku utaririmbamo mu ndirimbo ibyo byose niba mwarasomye bibiliya hari ahantu Paulo yavuze impano z'umwuka ntago buriya abantu bose imana yabahaye impano zimwe nanjye rero uko nagendaga nkora nabayeho muri korali ariko nza kubona ko kuririmba atari yo mpano Imana yampaye so nza kubona ahubwo ko hari izindi yampaye bari zo nshyiramo imbaraga yego rero navuga ko ubu ngubu imbaraga zanjye zishyira mu kuririmba imbaraga zawe ziri mu yihe mpano okay imbaraga zanjye ziri mu bintu bitandukanye ariko aho kuririmba ahubwo ngiye nshobora gufasha abahanzi wow kuko no muri korale wasangaga mfite izindi nshingano zitari kuririmba cyane ahubwo ndi mu bindi bintu bituma korale ishobora kuko muri korale buriya abantu bose ntabwo bafite role yo kuririmba ugasanga ahubwo ndi muri za role zimeze nk'izi backing korale atubwire urabona couple ya manzi urabona ko bo bose baririmba ebana bikaryo kandi naje gusanga umuntu wese ushobora kuvuga ushaka no kuririmba buriya se ahora beshe oya oya komite rugaraga n'injyana uri buririmba ariko umuntu wese uvuga yaririmba oya use nkanje naririmba nk'ikiwe ko nshobaye kuvuga sinde sara ni uririmba ko umuntu wese akubwiye kuririmba kuririmba ni impano pe nta muntu wese nuko ahubwo abantu babyibeshyaho ariko ngene umuntu wese nta nubwo umuntu wese uzi kuvuga ntagashobora kuririmba kuko kuririmba ni talent so iyo tara kandi ni natara noneho kubera iki babyiga ko cyari abantu babyiga buriya babyiga n'ababa bafite impano zabyo n'ubundi ntabwo wajya kubyiga udafite impano yabyo ngo bigukundi ariko twese iyo dufashe igitabo twese turaririmba so kuririmba se buriya no kuririmba nyine ariko ntabwo ushobora kubigeza kure habaga abamarayika ahangaha wenda urakoze ariko reka tugaruke hano niko twari tukwakiriye nakari kanyuzemo ariko uri buze kutubwira ku muziki w'umufasha wawe iyi ndirimbo igiswahili kuki mwahisemo kuyigira igiswahili kuki mwahisemo kuyandika mu rurimi rw'igiswahili mu by'ukuri impamvu iyi ndirimbo yaje wenda hajya hari n'izindi ziri mu Kinyarwanda zizasohoka vuba ariko buriya iyo umuntu aririmba aba aririmba kugira ngo abashe guhesha umugisha abakunzi be yego so Sara rero bamwe muri abo bakunzi be harimo abumva igiswahili noneho abenshi baranabidusaba bamwe baratwandikira tubasha kuvugana ariko noneho n'abanyarwanda burya benshi bumva igiswahili nibura nka 30% y'abanyarwanda bumva igiswahili noneho turavuga tutese kubera iki aba bantu bo indirimbo ya mbere yarasohotse ni y'ikinyarwanda ariko buriya umuntu ukurikirana cyane nubwo yaririmbaga ku mwana ariko yari irimo wa spiritual cyane uyumva ukayikurikirana yego yego kuko
niba wifuriza umwana wawe ko yaba inshuti y'ubwenge, uwo mwana yakagombye kubaza atari ku bundi ubwenge ni iki? Uwindi uzahita uprofita umubwira uti kubaho witeka nibwo bwenge. Umuntu wese ukurikirana donc atari ukuvuga ngo arumva ibintu biri hejuru gusa, ari uyumve kuko ari mu wa spiritual. Rero nubwo ikinyarwanda yari ivuye tuba tutari ku bundi abakunzi bacu uvuga igiswahili kubera iki bo tutabatekerezaho. Ariko tuza gutekereza ko mu banyarwanda hashobora kuba harimo pourcentage wenda idashobora kumva icyo giswahili. Niyo mpamvu uri bubone hasi muri harimo aho gushyiramo lyrics z'urundi rurimi twashyizemo lyrics z'ikinyarwanda twarayi translatings. Noneho dushyiraho na translation y'icyongereza kugira ngo umuntu wese abe ashobora kumva meaning ko indirimbo iyo wumvise melody kakuryohera hakurikiraho kumenya meaning yayo. Ubwo rero umuntu uvuga icyongereza yayumva indirimbo nubwo ari igiswahili, igiswahili rero ntabwo twakwiruka dushyiraho lyrics kuko already iri mu giswahili. Umuntu uvuga ikinyarwanda ashobora atabyumvise yajya hasi akabisoma. So twaravuze tuti rero nkuko mwana yumvise yitwa Nitashinda, umuntu wese burya iyo ukigera ku isi hari intambara z'ubuzima uburwana nazo. Umuntu wese yifuza gutsinda ariko kibaza ate se ibanga ubundi ryo gutsinda ni irihe? So ibanga ryo gutsinda rero niyo mana yatumye uba hano kuri iyi si. Niyo mpamvu mwumva muri iyi ndirimbo twahise Nitashinda, umuntu wese yifuza gutsinda akava mu aho ara akagira handi. So niyo mpamvu mbese ndibaza nshuje ikibazo cyawe. Okay. Ese nk'ubu ngubu uri gufasha umufasha wawe muri career solo yatangije, waburi ari wa mwandikira? Harimo indirimbo zimwe nandika nk'iyi mwana wanjye yo ninjye wayanditse, ariko mfatanya n'undi muntu kumfasha gushyiramo za melodi. Kubera ko nk'uko nabwiye Imana ntiyaduhaye impano zimwe, ntabwo ndi umunyamuziki, sinashobora gucuranga gitari, amajwi nyine hari abantu baba ari abaspecialiste. Ariko nk'iyi ngiyi usibye kuba nshobora gutanga nk'igitekerezo gusa, ariko ntabwo ari njye kuko ntabwo nakwandika indirimbo neza mu giswahili. So hari nanamwanditseho, hari umutanzaniya wamfashije kuyikompoza. Ikindi ni uko mu zindi zizasohoka harimo izindi nanditse, ariko still nkorana nyine n'abanyamuziki babigize umwuga kugira ngo bamfashe kunoza iyo melodi cyangwa kuyikora. Bivuze ko ari ubu ngubu ufite nka management ye mu biganza byawe? Ok, management ye problem ama ninjye wifite. Ariko urumva management ushobora niyo utakwandika ushobora kumanaginga umuntu. Yego. Niba bari bumwandikire ukamenya igihe agomba kugira muri studio, ukamenya video irakorwa gute. Yego. Ibyo byose ni njyewe ubu bishinzwe. Kandi n'impamvu wenda natekereje ko nabimufashamo, undi nusoma Bibiliya hari ikintu Yesu yigeze kwita italanto. Italanto rero mu Kiyahudi ngo ni iki? Bingana n'ikiro kimwe cya zahabu. Icyo kiro kimwe cya zahabu uwakiguha uyu munsi ushobora kugera ku bintu bikomeye, ugahesha n'abantu benshi umugisha. So noneho rero mbonye iyo talanto nyine ayifite yo kuba yaririmba, covid ije ihita noneho ituma twaguka dutekereza tubitekerezaho cyane, kuko urumva bamaze hafi amezi atatu guhurira hamwe bitemewe. Ndetse covid niramuka ikomeje kuri muri make mwarepeteraga mu rugo, ubwo we yarepetaga wowe uri kwandika. Ngiye muri icyo gihe nibwo nanditse iriya ndirimbo. Umwana wacu yaratangiye kumenya hari gukambakamba, noneho haza igitekerezo atari ku bundi uyu mwana niyihe mesaje nk'umuntu w'umuririmbyi nka mama w'umuririmbyi ashobora kumuha. So kubera ko iyo mfite umwanya nkunda gusoma bima inspiration, nta ntangira gukompoza kwandika amagambo y'iyo ndirimbo. So nshaka umushuti wanjye amfasha kubishyiramo melodi. So ariko kwari ukugira ngo iyo ufashe umuntu cyane cyane ari nk'umufasha wawe, kuba ari ukugira ngo iyo taranta Imana yamuhaye ye gusinzira ahubwo izarushaho kubera abantu benshi umugisha. Noneho nibimuvamo abashobora, kuko akenshi nk'iyo tugiye kwandika indirimbo turaganira. So iyo taranto rero nibimuvamo bikaba bishobora no kugera kuri benshi, noneho akanabifatanya n'uwo murimo akora muri korali, nibaza ko impact ishobora kuba nini kurutaho. Hanyuma Sara uribuze kutubwira nizihe feedback ugenda ubona guhera igihe watangiye gukora career solo? Uratubwira feedback wenda ku ruhande rw'abantu bo mu Rwanda, ku ruhande rw'abantu bari hanze y'u Rwanda, niki kigusunika nyuma yo kuko n'indirimbo urabona urakataje? Feedback mbona ni nziza, ntambi ndabona kugeza ubu ni nziza. Abanyarwanda barabyishimiye, abanyamahanga kumante ni icyongereza n'igiswahili, uburese uko abyumva arabivuga. Ni ukuvuga ngo nuko
banejejwe n'ibyo nabahaye kandi babona ko hari umumaro bibafitiye. Ibyo rero byanteye izindi imbaraga zo kumva ko Imana ishoboza gukomeza gukora. Yego Sara, muri kohal ubamo muririmba igiswahili, muririmba ikigande, muririmba icyongereza ndetse n'ikinyarwanda, ndumva ariyo narizo ndimi nabashije kubona. Niringara. Nukuvuga turiba byinshi. Okay, muri East Africa kugera ubu ngubu abantu bakumva n'abavuga ikinyarwanda, ikirundi, kuko abavuga ikinyarwanda n'ikirundi burya barakomunika n'igiswahili. Ese waba uteganyiriza noneho n'abandi batumva igiswahili nk'abagande noneho gushira ibihangano byawe mu zindi ndimi z'ikibantu niko nazita? Warakoze kumbaza icyo kibazo. Ni ibintu numva cyane ko korari buraya iradufasha kuririmba mu ndimi yarabidutoje, nta guhaza indimi guhitinye kuyifata kuyimenyera. So izo nzozi ndazifite, bagira ngo wabyeretswe ari abagande mfite abantu bankunda Tanzania ho barabona ko nabatangiriye indirimbo yewe na kongomba kongomani lingarariza cyo kuko lingara cyane bana kongo bariteguye ya featuring yanjye nawe tuzashamiringa. Okay, so banumva icyashoboka cyose kugira ngo ubutumwa nshaka guha abantu bwumvikane nagikora, ariko mfashijwe n'Imana izo ndimi ikamfasha kuziga no kuzumva neza, kuko narone y'uburirimbyo ndimi rw'abandi nabi wa failing ntabwo umuntu yakumva message. Rero n'indirimbo ikigande umugande akafashwa ko yumvishe ubutumwa natanze bizashimisha kandi nzashima Imana. So izo ndimi nzazikoramo. Yes, hanyuma mbere yuko tuza kugana ku musozo muraza kutubwira kuri social media kugira bababone banyurahe. Hari nk'umuntu urushaka kuvuga ati ngende ashaka kubavugisha, hanyuma kandi kuri wowe udukurikiye kuri Radio Authentique turibuze guhamahirwa abantu nka batatu bari buze kuduha ubutumwa, ni kuri 0787 22 32 23. Turi bwakiye telefone nk'eshatu zonyine gusa, hanyuma tuze kugenda dukomeza ari nako ari buze kuba ari kutubwira kuri social media kugira umuntu amubone bigenda gute. Kugira ngo ubone Uwera Sara Sanyu waje hano no kujya kuri YouTube yanjye yitwa Uwera Sara Sanyu official, Instagram yitwa Uwera Sara Sanyu, na Facebook na Twitter byose ni kimwe wanditsemo Uwera Sara utubibona. Rero umuntu ukeneye kumenya indirimbo zanjye, ukeneye kumenya akeneye kugira ibyambaza cyangwa se akeneye kumenya Sara uwo ari we, atagiye kugira andi makuru akura ahantu yakabaye yabibona dihe, yasura imbuga nkoranyambaga zanjye. Hanyuma Sara, hari defo imwe ku bantu b'abastar bagira bakaduha social media planoza names zabo, umuntu wenda akavuga ati n'urugero Sara aramfasha, noneho reka ngende kuri Instagram ngerageze kumwandikira mubwire uburyo mfashamo ukamara ukwezi abiri atatu taramusubiza. Ese like impact social media mutanga ku bantu babakurikiye mugerageza kuzikoresha ku buryo n'ukwandikiye umusubiza? Buriya icya mbere ni uguha agaciro uwo muntu wafashe umwanya wo kumva ibyawe, akabiha umwanya akabyumva akabisanta, noneho nyuma akakubwira ku buryo kibyamufashije. Bidahaye umuntu agaciro birababaje. Ngewe okay, sinzi wenda abantu ko banzi, mba numva umuntu namuha agaciro akwiriye, waba wabyumvishe waba utanabyumvishe, umuntu yanyegereye tukaganira mutega amatwi, kuko nanjye ejo bundi nzakenera umuntu ntega amatwi guha variyo ikiremwa muntu. So kuri jyewe abandi sinzi uko bakoresha imbuga nkoranyambaga zabo, mfata time iyo mfite umwanya utari ku kazi, hari igihe umuntu aba bize ariko iyo mfite akanya barabizi komantari y'umuntu ndayilikinga kuko ndayisoma buri every feedback mba nabonye ndayisoma, ntabwo kuvuga ngo ngiye nashyiraho oya, ndayisoma. Ukeneye kunganiriza nagira ibibazo musanga inbox nkamusubiza, kumva hari ntabwo wasubiza umuntu. So
buri wese agira imikoranire ye n'abantu ngewe abantu mpa agaciro nibo bantu mpa agaciro umuntu mpa agaciro mbere y'ibindi byose ya gusa wenda mwunganiye warabajije ngo wenda abantu bazwi n'abantu benshi iyo babandikiye bashobora gutinda gusubiza ku rundi ruhande ushobora no kubumva ko hari igihe ushobora kujya nko muri Instagram yawe cyangwa kuri Facebook ugasanga nk'abantu ijana ku munsi bakwandikiye kandi murabizi ko muri ubu buzima tuba dufite inshingano nyinshi abo bantu bose ntabwo ushobora kubasubiza umunsi umwe ngo barangize yego uyu munsi ushobora gusubiza nk'abangaha abo ufitiye umwanya none ugazasanga ba bantu ijana kugira ngo bose uzabarangize nuko kwezi kwashira ariko bitavuze kutana basubiza ariko abantu rwose bajye bagerageza ababyumve ntibakumve ko wenda ari ikindi kintu kuko uwo muntu wenda nk'urugero niba ukurikirwa wenda n'abantu reka tuvuge abantu 10,000 cyangwa se 20,000 wenda reka tuvuge ko abantu 200 ku munsi bakwandikiye cyangwa 100 mu by'ukuri pe biba ari ibintu byo kwishimira ariko uvugishije kuri nk'umukristo ko kuzabona umwanya igihe ufite akazi kandi ukora igihe ufite umuryango ugomba kwitaho kuzabasubiriza rimwe biragoye biragoye rero abantu bajye bagerageza babyumve ariko nanone uko abonye umwanya nk'umuntu washyizeho comment muri kuri YouTube channel ye rimwe na rimwe yakeneye ko ashobora kumusubiza cyangwa se akamwereka ko yayibonye ariko social media zose sinzi ko bitewe n'ubwinshi buriho hari ubwo udashobora kubishobora okay hanyuma reka tubashimire cyane ku mwanya wanyu mwaduhaye merveille sinzi nimba hari ikindi hanyuma tuze kugana ku musozo baraduha ubutumwa bifuza kugeza ku bantu badukurikiye murakoze sinzi niba ari ry'ubanza cyangwa umutware wanjye ntimwebwe muhitamo banza shiri umugabo niwe wa mbere niba niwe mutwe w'urugo se wagomba kuba okay okay murakoze ubutumwa naha abantu ubwa mbere ni ukubamenyesha ko buri muntu wese Imana ibimufitiye umugambi iyo umuntu aje hano kuri iyi si we ubwo aba ari umwihariko kuvuga ngo umuntu wese yakagombye kumenya ko ari umuntu udasanzwe so nubwo bitugora kumenya umwihariko wacu ariko iyo wawumenye nibwo ubasha kubaho icyo Imana yakuremeye so icyo nakwifuriza abantu rero baduteze amatwi ni uko bashaka kumenya umwihariko Imana yabaremeye baba batabishoboye bagasaba Imana kugira ngo ibibashurire iyo bitagenze gutyo ushobora gusembera mu isi ni nka bwa bwato bwiza ariko buri mu nyanja budafite ubukapiteni icyo gihe rero urasembera ukazarinda nta herezo ugize rizima nkubereho icyo Imana yakuremeye so abantu rero Imana yaremye turabifuriza ko babaho icyo Imana yabaremeye so nibasaba Imana ibahishurira umugambi yabaremeye sinshake kwigana Espoir ngo nshake kuba we kandi Espoir yaravukanye umwihariko we noneho mvumbura uwo mwihariko wanjye mubeho icyo gihe Imana izankoresha ibidasanzwe kuko yandemye nk'umuntu udasanzwe reka rero mbeho muri ubwo budasa bwanjye ubundi Imana izankoresha ibitangaza numva ari cyo njye nabwira abantu murakoze yego natinze ndashimira Imana yemeye ko mumuye umwanya nkashimira Radio Authentique vraiment mu ndabashimira ko mudahema gushyigikira umurimo w'Imana Imana ibahe umugisha ndashimira Abanyarwanda n'Abanyarwandakazi cyangwa se n'abari mu mahanga hirya no hino badushyigikira mu murimo dukora Imana ibahe umugisha kandi mbasaba gukomeza kudushyigikira no kudusengera kuko ni ibintu bisaba izindi mbaraga ndabashimira murakoze reka natwe tubashimire cyane ku mwanya wanyu mwaduhaye hanyuma tuze kubaherekeza n'indirimbo twari turi kumva n'indirimbo Nitashinda niyo ndirimbo nshya baje kuba bashyira hanze.